Shayo kabisa, amafaranga ni meza. Ntabwo sha Rwama, nturimeza neza ngo umere neza sha, ubona amasaha yagiye. Meze neza cyane. Wagira ngo dukore iki se? Amafaranga twakoreye ubushize ntabwo ubona ko amaze gukendera? Uragira ngo dusubire? Amafaranga twambuye ba bakobwa cyagiye tubatura, ntabwo ubyibuka man? Urabona tudagomba kujya gushaka andi mafaranga? Ushaka ko dusubira Haguruka sha, gutubura tujye se? Gutuburira abaturage sha, haguruka sha, gira tugende tujye gushaka amafaranga. Dore amasaha yaducitse, eh? Urabona amasaha nageze. Haguruka sha, tujye gushaka amafaranga yandi twari twakoreye ubushize, yari yashize, urabona yarangiye sha. Haguruka tujye gushaka amafaranga, dukomeze dutuburire abaturage sha. Haguruka tugende tujye gushaka. Twarabikoze birahura. Tujye kubatuburira sha, tujye gushaka amafaranga. Ugiye gukora iki? Ariko igihe mwahere mutubura abantu b'abandi. Nanjye nabyumvaga ngo gutubura. Umva kana. Igihe mwahere mutuburira abantu. Nabyumvaga, none se uvanga akanako, nanjye nabyumvaga, ntabwo buje gutubura. Ase ntakuje gutereta mushiki wanjye ko? Sister, nyegera hano, ariko nyegera hano. Ijambo numvishe uvuga gutubura, uramenye utazagira n'undi muntu ndyumva. Ese njye sinabyumvishije. Ceceka, ceceka. Urumva rimire no mu nda ngo ba. Urumva ibintu byo gutubura ntuzigere ubivuga, uzaramuka ubivuze gato nzahita njya kugushyingura. Njye nabyumvishije. Urabyumva? Nabyumvishije. Nawe nta burenganzira nigeze nguha kuri mushiki wanjye kumutera. Ariko ibyo burenganzira, none se wowe, njye nihingiye umwana ndamubaganda, ngeze igihe cyo kumusarura, eh? Ibintu wumvishe, uranyumva? Ibintu wumvishe sinzigere numva aho byageze. Ndabizi abakobwa mugira umuntu, urumva ugomba gutuza ukarimira no mu nda ngo pi muki. Njye nabyumvishije. Ceceka nyine. Nawe uri gutereta mushiki wanjye, nta burenganzira naguhaye. Urumva ugomba guceceka ugatuza. Icyo ugomba gusabwa ni ugufunga umunwa. Noneho ibintu ni bibi. Njyewe icyo naje gushaka umwana, reka njye Mba nigendere. sister, ikindi kandi Ibi nanjye uzaburirwa irengero. None Mba mbwira, kana nawe, oya, wikirirwa ujya guhindura. Wowe uraturisha, njye ndi pasiteri nk'ubundi nk'ibisanzwe. Urajya guhindura iki ko ari ngiye pasiteri mba meze neza, abantu babimenyereye? Ntarebe no Ujya gushaka amafaranga sha. Ndetse ko Ujya gushaka amafaranga sha, n'Imana izatugirira neza sha. Hagarara sha, nahageze, nahageze. Nurebera amafaranga yawe nkwishyure. Nze nkwishyure. Akira sha, akira. Shaka numva ntayo mfite mwa. Ngo iki? Ko numva Reba neza mwana, ibyo biciro bimwe. Mwana, Nyabingi yanyinjiriye. Nyabingi? Nyabingi yanyinjiriye Rwose rwose. se mwaruhuriye he? Nyabingi buriya yansanze kuri moto yawe iranyingirira. Ubu moto yawe yari irimo abadayimoni na Satani. Reba akagabo, uri umutekamutwe. Ntabwo ndi umutekamitwe. Imana ahubwo yari yanakuntumyeho. Burya Imana yantumye ngo nicare kuri ino moto, yakuntumyeho kugira ngo amena. Akasha. Kugira ngo amena. Imana yari yakuntumyeho ngo Wimbeshya. igiye kukugirira neza. Mana yakuntumyeho? Noneho icyongeye, Imana igiye kugukura kuri ino moto, igiye kuguha imodoka. Kagenda. Kugira ngo imodoka. Imodoka. Wowe hari ibintu Imana igiye kugukorera, ikagukorera ibitangaza. Ariko kugira ngo Imana igukorere ibitangaza, ugomba kugira ibyo ureka. Haleluya! We, haleluya! Kudafashwa. Haleluya. Haleluya! Ndimo kumva amavuta amanuka. Ese uvugana n'Imana? Imana irimo irakuntumaho, ndimo kumva amavuta amanuka. Icyongeyeho, Imana irambwiye ngo ufite amabyi ya Satani mu makote yawe, mu mapantaro ufite amabyi ya Satani. Ya Satani? Akareka, ikote ryanjye nta mabyi ya Satani arimo. Niba uhakana ko nta mabyi ya Satani arimo, kuramo ayo mafaranga. Ni amabyi ya Satani, ni ikizira ku Mana. Ubibereze, ubishyire hano. Amafaranga yajyana mfite mu ikote ngo ni amabyi ya Satani? Shyira hano. Ndimo kumva hari ukuntu Imana, yeee, irimo irabigenza. Aya. Aya ni amabyi ya Satani, aya ni amabyi ya Satani. Ndayajyana ariko. Oya, tugomba kuyasengera tukayatwika mu izina rya Yesu. Aya ni amabyi ya Satani. Noneho kugira ngo Imana ikugirire neza, aya ni amabyi ya Satani tugomba gutwika, tugatwika. None cyongeye, Imana irangiye ngo kura Maze amazino se kasike. bikagenda bite? Kuramo zino kasike. Bikagenda bite? Imana ikugirire neza, Imana ikugirire neza, Imana irimo iragenda ikugira neza, ikagutabara. Noneho zana n'iyi ngiyi, kuramo. N'iyi nyigo. Ikuremo. Imana irimo iragukorera ibitangaza. Vugira ngo imodoka urayibonye, V8, V8 uri kuyibona. Noneho icyongeyeho, vugira ngo amina. Amena. Amina. Amina. Imana iragukijije, iguhaye etaje mu mujyi wa Kigali. Etaje yose? Mfashe upfukama, uhumirize, dusenge. Reka, reka. Imana Urabeshya. ibizane. Urabeshya. Humiriza dusenge Imana Ntabwo igukorere etaje igitangaza. yayimba. Humiriza usenge Imana idukorere igitangaza. Humiriza usenge. Mumirize. Humiriza usenge. Mfukamye se? Pfukama uwa musenge, Imana iguha igitangaza. Ubika umutwe, ubika umutwe usenge. Ubika umutwe usenge, Imana igukorere igitangaza. Oya, ubika umutwe usenge. Haleluya, haleluya. Amabyi ya Satani amuvuyeho, niyo mpamvu ndi kubona, ndi kubona. Humiriza, humiriza. Ndimo ndabireba. Ndimo ndabireba rwose, ibitangaza n'imirimo yayo. Yigo, yigo, yigo. Ndimo ndareba. Noneho icyongeyeho, Imana irambwiye ngo haleluya. Komeza uhumirize, dore amafaranga ari kumeneka, amafaranga yatangiye kumeneka ari menshi. Tegereza, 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 tegereza. Dota, ihangane, ukubayeho nabirebaga. Mbega abapasiteri b'iki gihe, ari he ko yamara gusengera? Hari he? Avuze ngo agiye Imodoka ziri he? Nose igihe umaze muri Kigali utwara moto cyangwa utwara ikindi kintu? Si moto mbona utwara. Buriya byarangiye nyine yagutuburiye. Uburyo namwizeraga se, nabonaga ari umupasiteri w'intangarugero, ntabwo nari nzi ko ari kuri asa. Arabijyanye byose. Ewe moto. Kasike zanjye. Naguma hano nawe utagira icyo unkuraho.